Okay, reka tugatangirane. Okay, Michael Jackson, ako uyu munsi ntukwiye kugacikwa. Michael Jackson, Mike. Okay, twagiye. Yari ameze nk'umumese uturuka muri filime. Yarambwiye ati: "Nta kibazo biteye rwose." Ese bishatse kuvuga iki? Yarambwiye ngo nigire ububyinire ahabugenewe mu kibuga. Yarambwiye ngo ni njyewe uri bubyinire ahabugenewe mu kibuga. Yarambwiye ngo amazina yanjye ni Billie Jean. Ubwo yatezaga imbaraga maze abari aho bose barahindukira, mu maso y'abagaragaragamo ko bifuza kubyinana nawe ahabugenewe mu kibuga. Abantu bakunda kumbwira ngo njye nitondera ibintu nkora, kandi ntukagende ubabaza abakobwa b'abandi. Na mama yarambwiraga ngo jya witondera ibyo ukunda, kandi igihe ujye wita ku byo ukora, kuko ibinyoma hari igihe bihinduka nk'ukuri. Ariko Billie Jean ntabwo ari umukunzi wanjye pe, ni umukobwa gusa wemezaga ko ari njye yahisemo. Ariko uriya mwana yabyaye ntabwo ari uwanjye. Yaravugaga ngo ni njyewe, ariko umwana yabyaye rwose si uwanjye. Iminsi 40 n'amajoro 40, itegeko ryaramurengeraga. Ariko se ninde wamuhamagaraga igihe amukeneye? Niyo mango ye, kuko erega twarabyinanye, tubyinira ahabugenewe mu kibuga. Ngaho wumva inama nkubwira: buri gihe ujye ubanza utekereze inshuro ebyiri. Yabwiye umukobwa dukundana ko nabyinanye nawe kugeza saa 9 za nijoro, maze arandeba anyereka ifoto y'uruhinja rurimo kurira, amaso yarwo yasaga nk'ayanjye. Abantu barambwiraga: jya witondera ibyo ukora, kandi ntukagende ubabaza abakobwa b'abandi. Yaraje amaragarara iruhande, maze impumuro nziza n'imibavu aba yabyakiye, biba byabaye nta gihe giciyemo. Yahise ampamagara mu cyumba cye. Ariko Billie Jean ntabwo ari umukunzi wanjye, gusa ni umukobwa wemeza ko ari njye yahisemo. Ariko uriya mwana yabyaye ntabwo ari uwanjye. Billie Jean ntabwo ari umukunzi wanjye pe, gusa ni umukobwa gusa wemeza ko ari njye yahisemo. Ariko uriya mwana rwose ntabwo ari uwanjye. Yaravugaga ngo ni njyewe, ariko umwana wabyaye we si uwanjye. Yaravugaga ngo ni njyewe, ariko umwana wabyaye rwose si uwanjye. Billie Jean ntabwo ari umukunzi wanjye pe, ni umukobwa gusa yemeza ko ari njye yahisemo. Ariko uriya mwana wabyaye rwose si uwanjye. Yaravugaga ngo ni njyewe, ariko umwana yabyaye ntabwo ari uwanjye. Yaravugaga ngo ni njyewe.